Urupfu rw'uyu mukobwa witwa Umulisa Cynthia rwababaje abantu benshi cyane, ngira ngo urupfu rwamenyekanye ku itariki 30 ariko yapfuye ku itariki 29 z'ukwezi kwa karindwi. Ni urupfu rw'uyu mukobwa Umulisa warushoje kwiga hariya rwose mu karere ka Ruhango muri Isapage, aho yize ibijyanye na MCB ni imibare, shimi ndetse na biology. Uyu mukobwa rero biravuga ko yarari ku igare rya siporo mu muhanda wa Gitwe Buhanda hariya mu karere ka Ruhango. Hanyuma biravuga ko hari ambulance yamunyuzeho yo ku bitaro bya Gitwe, nk'uko hari abaturage bamwe bari kugenda babitangaza. Hari umuturage uvuga ko mu by'ukuri yabonye iyo modoka ya ambulance imuhutaza, cyangwa se yamukomyeho biza kurangira umukobwa aguye hasi, hanyuma ambulance irahagarara. Ariko bikavuga ko nk'uko umuyobozi w'ibitaro bya Gitwe bitangaza, Habituze Benjamin, aravuga ko mu by'ukuri iyo modoka ya ambulance atariyo yamugonze, ahubwo yari ivuye kuzana umurwayi ku bitaro bya Karambi, ku kigo nderabuzima cya Karambi. Inyuze kuri uwo mukobwa isanga aryamye mu muhanda, biba ngombwa ko bahagarara ngo barebe ikibazo afite. Hanyuma byaje kuba ngombwa ko ngo hahamagazwa indi ambulance iba ariyo imujyana kwa muganga, ariko biza kurangira ashizemo umwuka. Nk'uko umuyobozi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo CIP Kamanzi Hasani abitangaza, aravuga ko urwo rupfu rw'uwo mwana w'umukobwa rwamenyekanye kuri izo tariki 29, ariko ndetse bakagera no kwa muganga ku bitaro bya Gitwe kugira ngo babashe kumenya iby'urupfu rw'uwo mukobwa. Ariko hakomeje gukorwa iperereza kugira ngo hamenyekane nyirizina cyaba cyarateye urupfu rw'uyu mwana w'umukobwa. Reka mu by'ukuri twanganisha umuryango we muri rusange, ni urupfu rubabaje cyane. Yararangije kwiga amashuri yisumbuye rwose, birumvikana yakoze nyine muri uku kwezi kwa karindwi, yarashoje muri uyu mwaka wa 2025. nta kundi ni ukwihangana. Humura witinya, n'ahatari inzira ni mu kwayo. Evangeliste Daniel TV 7. Ndabifuriza kugubwa neza mwese abadukunda ndetse mugakurikirana inkuru n'ibiganiro byacu tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Reka mbifurize kugubwa neza abari mu Rwanda, mu ntara zose zigize igihugu cyacu, ndetse n'abadukurikiye bari mu mujyi wa Kigali, ariko kandi hari n'abandi bari hakurya y'imbibi z'u Rwanda. Mwese nimugubwe neza, kandi amahoro y'Imana aruta y'umuntu yamenya akomeze abane namwe mwese mu byo mukora byose mu kazi kanyu ka buri munsi. Imana ikomeze ibashyigikire kandi ibateze intambwe. Hanyuma kandi abadukurikiranye batameze neza ku bw'ibibazo bigiye bitandukanye duhura nabyo mu buzima bwa buri munsi, abagize ibyago, ababuze inshuti cyangwa se abavandimwe, reka mbabwire ngo mugire gukomera kandi mugire kwihangana. Mwisi niko bimeze, dufashe igihe mu ntambara ndetse tugenda duhura n'ibibazo bigiye bitandukanye mu buryo butari bumwe, ariko Kristo niwe mugenga wa byose kandi niwe unyuranya ibihe. Reka shimira umuntu wese udukurikirana, kandi ngusabe wowe utarakora subscribe yekore kugira ngo tujye tubasha kubana mu nkuru n'ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Hanyuma reka nsuhuze by'umwihariko abari mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Ruhango, ahavugwa urupfu rw'umukobwa witwa Umulisa Cynthia. Mu by'ukuri urupfu rwe rumaze igihe rubaye, kuko yitabye Imana ku itariki 29. Bimenyekana ko yashizemo umwuka ku itariki 30 z'ukwezi kwa karindwi, ariko urupfu rwe ruri kugenda rugarukwaho n'abantu benshi cyane bagiye batandukanye, bijyanye n'uko urupfu rw'uyu Umulisa Cynthia warushoje amashuri ye yisumbuye segonderi rwabaye urupfu rutunguranye, ndetse abantu babashije kubyibazaho kuko rwabaye urupfu mu by'ukuri rudasobanutse, bijyanye no kuba bamwe bavuga ko yagonzwe n'imbangukiragutabara, abandi bati ashobora kuba ari ibindi byamwishe cyangwa se ari undi muntu wamugonze. Ibyo ni ibintu biri kugenda byibazwaho n'abantu batandukanye, ndetse ni nayo nkuru tugiye kugenda tugarukaho kugira ngo muze kubasha kumva uko ibintu bihagaze uyu munsi. Uyu mwana w'umukobwa wigaga cyangwa se warushoje amashuri yisumbuye, aho yigaga muri Isapage, akaba yarigaga ishami rya MCB, Mate, Chemistry and Biology. Uyu mukobwa rero Umulisa Cynthia kuri tariki 29 yari ari ku igare rya siporo, bigaragara ko ngo yari ameze nk'uri muri siporo. Hanyuma yari ari mu muhanda hariya nyine mu Ruhango,
hariya mu muhanda wa Gitwe ugana ku Buhanda, birumvikana ubwo ni Gitwe Buhanda hariya rwose, nimo yari ari ku kagare ka siporo, birumvikana. Hanyuma haza kunyura imodoka ya ambulance bivuga ko yari ivuye ku kigo nderabuzima cya Karambi, ariko hari abaturage bari kugenda bavuga ko iyo ambulance ishobora kuba ariyo yamugonze, nubwo biri guhakanwa n'ibitaro bya Gitwe bavuga ko atari byo koko. Amakuru abaturage bavuga, harimo n'umuturage wabashije kubibona, avuga ko iyo modoka ya ambulance yo ku bitaro bya Gitwe yanyuze kuri uwo mukobwa isa nk'imukomaho cyangwa se nk'imuhutaza, muri icyo kinyarwanda isa nk'imuhutaza kubera ko ari ku kagare. Birumvikana murabizi ko ambulance iyo itwaye umurwayi iba inafite umuvuduko, iba yihuta kugira ngo nyine nimbangukira gutabara nk'uko izina ryayo riri. Uwo mukobwa rero biravuga ko ambulance ishobora kuba yaramukomyeho hanyuma ikamuhutaza akagwa hasi, akaba aricyo cyatumye ahasiga ubuzima, ariko siko ibitaro bya Gitwe bibisobanura. Titireri cyangwa se umuyobozi w'ibitaro bya Gitwe witwa Habituze Benjamin avuga ko mu by'ukuri iyi modoka yabo ya ambulance yari iturutse ku bitaro ku kigo nderabuzima cya Karambi, hanyuma ikaba yari itwaye umurwayi ijyanye ku bitaro. Hanyuma igeze aho ngaho mu nzira ngo ibona umwana w'umukobwa uryamye hasi, imodoka ngo iza guhagarara, ndetse ngo n'abantu bari muri iyo modoka harimo abarwaza bari baherekeje uwo murwayi wari uvuye gukurwa ku bitaro bya Karambi. Abo barwaza babwiye shoferi ati hagarara dutabare uyu mwana w'umukobwa. Niko amakuru amwe ari kugenda avuga. Ariko nk'uko umuyobozi w'ibitaro bya Gitwe yabivuze, Benjamin yavuze ko mu by'ukuri ambulance yageze kuri uwo mukobwa aryamye hasi, hanyuma bagahagarara bakareba ikibazo yagize, ariko ngo baza guhamagara indi ambulance iba ariyo imujyana. Ibyo bintu byumvikana neza. Ambulance bikekwa ko yamugonze siyo yamutwaye, ahubwo ngo hahamagawe indi ambulance iba ari imujyana kwa muganga, ariko biza kurangira ashize mu mwuka. Hari umuturage uvuga ko yabonye iyo modoka ya ambulance imuhutaza agwa hasi, ariko ngo ahaguruka umwanya mutoya, ariko n'ubundi arongera ajya agwa hasi. Biza kurangira bahamagaje indi ambulance, uko birumvikana ambulance niba ari itwaye umurwayi ntabwo yari gutwara n'undi, nanone byasabaga nyine ko haboneka indi ambulance. Gusa nyine abantu baraza kugenda batanga ibitekerezo bitandukanye nk'uko biri kugenda bigaragara ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, bavuga bati mu by'ukuri iyi ambulance niyo yamugonze, abandi bati ishobora kuba atari yo yamugonze, ari indi modoka yindi yamugonze ikamuta aho ngaho. Nibiri kugenda bivugwa n'abantu batandukanye, ariko abaturage babibonye bavuga ko ari iyo modoka ya ambulance yari ihanyuze, nta yindi modoka yari ihanyuze muri uwo mwanya. Uyu mwana w'umukobwa rero urupfu rwe ruri kugenda rugarukwaho n'abantu benshi cyane, kandi rwababaje abantu benshi cyane bagiye batandukanye. Umukobwa rwose warushoje kwiga amashuri ye yisumbuye, nyine ni inkuru ibabaje ndetse iteye agahinda. Umuyobozi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo CIP Kamanzi Hasani yavuze ko ayo makuru koko yabagezeho yuko uyu mwana w'umukobwa yitabye Imana, hanyuma baza no kujya ku bitaro kuko basanga yamaze gushiramo umwuka, ariko hakaba hakomeje iperereza kugira ngo habashe kumenyekana iby'urupfu rw'uyu mukobwa, ndetse hamenyekane n'icyaba cyarateye urupfu kuri uyu mukobwa Umulisa Cynthia, mu by'ukuri ugiye akiri mutoya ndetse ashoje n'amashuri ye ya segonderi. Bamwe rero mu baturage baravuga bati se imodoka niba yaritwaye umurwayi ijyanye ku bitaro yari ihagaze ngo bigende gute, kandi nta handi n'ubundi iri bumutware, ko yari itwaye umurwayi kuki itabanje ngo imugeze kwa muganga? Niba atari yo yamugonze kuki itabanje ngo imutware mugeze kwa muganga? Cyangwa se kuki batahise bahamagara indi ambulance batagombye guhagarara?
ubwo sibo bamugonze bagahagarara nyine kugira ngo barebe ko hari icyo abaye, bagasanga koko agize ikibazo. Ibyo ni ibintu biri kugenda bigarukwaho n'abantu batandukanye, ariko ibitaro bya Gitwe byo rwose biravuga biti oya, si twebwe, si imodoka yacu yamugonze, ahubwo umwana w'umukobwa yanyuzweho cyangwa se bamunyuzeho basanga aryamye mu muhanda, biba ngombwa ko bahagarara ngo barebe ikibazo yaba yagize. Ndetse nk'uko umuyobozi w'ibitaro bya Gitwe Abituze Benjamin abivuga, aravuga ko n'iryo gare yari ariho mu by'ukuri basanze nta kibazo na kimwe ryagize, ku buryo umuntu yahita avuga ngo iryo gare ryagonzwe cyangwa se ryakoze impanuka ku buryo rishobora kuba ryangiritse. Uyu muyobozi w'ibitaro rero bya Gitwe aravuga ngo igare nta kibazo na kimwe ryari rifite, bigaragaza ko hari ikindi kintu wenda cyatumye apfa bidasobanutse. Ubwo reka dutegereze turebe ko hazamenyekana nyir'izina icyatera urupfu rw'uyu mukobwa. Ubundi yapfuye ku itariki 29, ariko urabona ko iyi nkuru ye ndetse n'iby'urupfu rw'uyu mukobwa bisa nkaho bigarutsweho cyane nyuma yaramaze gupfa rwose, ngira ngo no gushyingurwa yamaze gushyingurwa. Ariko urabona ku itariki 4 ku munsi w'ejo nibwo byagaragaye cyane, ku itariki 4 no kuri uyu munsi ku itariki 5 nibwo byagiye bigenda bigaragazwa n'ibitangazamakuru bitandukanye bavuga ku by'urupfu rw'uyu mukobwa, bavuga ko mu by'ukuri ari urupfu rubabaje cyane, ndetse hakomeje iperereza kugira ngo hamenyekane nyir'izina icyateye urupfu rw'uyu mwana w'umukobwa. Reka rero mu by'ukuri twihanganisha umuryango we, ni inkuru iteye agahinda ndetse ibabaje cyane. Ni ukwihanganisha muri rusange umuryango w'Umulisa Cynthia, kandi tuvuge ngo aruhukire mu mahoro rwose, Imana imwakire mu bayo. Nta kundi byagenda, ni inkuru nyine ibabaje cyane. Abanyeshuri biganye hano kuri Esapage bagenda bapostinga bavuga bati rwose uruhukire mu mahoro, wari inshuti yacu, ibintu nk'ibyo ngibyo nyine birumvikana. Ubwo rero nta kundi byagenda no kumwifuriza iruhuko ridashira, kandi twihanganisha n'abandi bantu bose badukurikiranye bagize ibyago, bakomere kandi bagire kwihangana. Ibihe byiza rero, mukande subscribe kugira ngo dukomeze tubane inkuru zacu n'ibiganiro nakagaruka. Mwari kumwe na Dani, murakoze cyane. Humura witinya, n'ahatari inzira ni mu kwayo. Evangeliste Daniel TV 7.